Hello bantu mukurikirana Elade TV, uyu muri kuvugana ni mwenyewe Muswati Elade. Uyu munsi nje kubabwira ko twahinduye umuvuno kuri Elade TV, tugiye kujya tubakorera ibiganiro bigiye bitandukanye ariko byibanda ku muziki wo hambere cyangwa se ku muziki wa wundi w'umwimerere wo kumva, apana wa muziki uri mu kajagari cyangwa se icyo nakwita nko mu ndimi z'amahanga music pollution cyangwa se umwanda w'umuziki uri aho ngaho. Tugiye kujya dutoranya tuvangure umuziki, dufate umuziki mwiza tuwubereke, umuziki wo kumva ukwiye kumvwa. So ubwo rero icyo nabashishikariza ni ugukora subscribe kuri YouTube channel yanjye, mugakora comment, share na like, ubundi tukajya tubana muri ibyo biganiro, mukamenya umuziki mugomba kumva n'aho mugomba kugira gute kuwumvira. So ikindi nabashishikariza, hari mugenzi wanjye nawe yitwa The Option, Option TV, mwamusearchinga mukamuha subscribe, share, comment na like, ubundi kuko nawe ndabizi neza ko azajya abahereza ibintu byinshi kandi byiza cyane, tukajya tubana, niwe tuzajya dufatanya gutegura iki kiganiro kugira ngo tukinyuze kuri Elade TV kandi no kuri The Option naho muzajya mudusangaho, hari ibyo tuzajya tuba twahateguriye. So ubwo rero reka mbashimire kuba munkurikira, nanabashishikariza kuntera inkunga mukampa subscribe, tukajya tubana mu biganiro bigiye bitandukanye bizajya byereka abantu cyangwa se bibabwira umuziki wa nyawo wo gukurikira n'umuziki wa nyawo wo kumva no mu gihe cya nyacyo. So ndabashimiye, bye bye.